yego birashoboka kongera kubona abo twaburanye nabo birashoboka hari abana baburanye n'imiryango yabo ndetse n'ababyeyi babura abana babo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 ese imiryango yakongera igahura Cri du cœur d'une mère qui espère n'umuryango utegamiye kuri leta urabafasha mu kongera guhuza imiryango yatatanye nimudufashe kubashaka nitwa ufite inema asumuta umunyamabanga w'umuryango SMS nkaba n'umukorabushake w'uwo muryango SMS ni amagambo y'impine mu gifaransa mu magambo arambuye ni cri du cœur d'une mère qui espère mu kinyarwanda tugenekereje ni ijwi ry'umubyeyi utihebye umuryango SMS ni umuryango utegamiye kuri leta ufite intego yo gushaka abari abana baburiye irengero mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda no kubafasha kubahuza n'imiryango yabo tugiye kuganira n'umwana witwa Uwimana Chantal ndamwita umwana kuko mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi yarakiri umwana muto cyane ari mu kigero cy'imyaka itatu mazina rero yayiswe n'umuryango wamureze ariko amazina akeka ko yiswe n'ababyeyi ni kubw'Imana turamwakiriye rero tuguhaye ikaze w'Imana amazina yanjye ni Twimana Chantal nkaba naturutse mu karere ka Karongi umurenge wa Bwishyura akagari ka Burunga umudugudu wa Nyabikenke amazina mvuga w'Imana Chantal ntabwo ariyo nitwa nayiswe n'ababyeyi bamfashe njyewe ayanjye nitwaga ni kubw'Imana icyo nibuka yuko nabanaga na nyogokuru wanjye nyogokuru sinzi ngabyara papa cyangwa mama nta wundi muntu nahabonaga kwa nyogokuru ndabyuka hari ku mugoroba haza abantu bahonda urugi ubwo ngubwo barambwiye aramfasha nshyize mu rugi inyuma y'urugi wehe arafungura bisa nk'aho abiteze baramukubita niba ari ukumukubita uko byasa kose baramwishe barangije nyuma yaho nongeye kwisanga ndi kumwe na mama twarajyanye uko byasa kose twaba turi guhunga turagenda tugera ahantu mu Masaka ubwo ababonye nyine umuntu ufite igihiri aba arambwiye ati kubw'Imana ntuvuge dore umurezi icyo navuga ku ijambo umurezi kugeza iki gihe nta gisobanuro cyacyo nzi gusa ni iryo jambo yambwiye twarakomeje arajyana turagenda tugeze ahantu hegereye amazi twahabonye umuntu w'umugabo bahiciye abarambwiye ati kubw'Imana genda urebe kuri atari papa wawe ntago nagiyeyo nararize mufashe ibitenge nawe arahagararebayo gusa mbona ntagiye ubwo twaramanutse tugera hepfo ku mazi twasanze umuntu w'umugabo wari urimo kwambutsa abantu abatwaye ku rutugu ab'umugabo akamwambutsa amutwaye ku rutugu ab'umudamu ab'umwana akamurenza amazi akagenda akamugeza hakurya akagaruka akajyana abandi twaragiye nawe twaratwambutsa tumaze kwambuka twaragiye tugera ahantu hari inkambi nini cyane muri iyo nkambi twagezemo hari abantu benshi cyane icyo nibuka cyabereye muri iyo nkambi icyo gihe nari ndi kumwe na mama narwariye ubu mfite imyotso ihereye hano hepfo ku mugongo kuzamura kugeza hano mu irugu iyo myotsi ari kuko nagendaga nkura igenda isibangana
ahari mama abaye ariho akanyumva cyangwa undi wundi yakumva yuko iyo myotso nari nyifite. Mo ikindi kindi navuga, aho hantu muri iyo nkambi hari umuntu wapfuye. Mu gupfa kwe ntago nzarinde, ariko icyo nibuka nuko bambwiye ati nerereho utwondo batumfatisha mu kiganza banterezamo, ntago nzi uwo muntu arinde. Ubwo ngubwo igihe cyarageze, kimaze kugera mu nkambi baraharasira senyuka. Mama yarongeye aramfata, ariko tukigera haruguru ababwiye umuntu w'umugabo aramubwiye ati se wantwaje uyu mwana. Uwo muntu yasubiye inyuma aramfata anshyira ku rutugu. Amaze kunshyira ku rutugu, urumva twataye mama inyuma, ahari mu ntege nkeya yari afite kuko yari ahetse akandi kana gato. Turagenda, uwo muntu antwaye ku rutugu, tuhageze turamusizeho, nongeye kwisanga twatandukanye n'uwo muntu wantwaye ku rutugu ari mama. Ntawe turi kumwe, urumva twamusibisa inyuma, naho ngaho twaba twaratandukaniye na mama. Tukiri aho ngaho kuri iyo nkambi twarimo, iyo nkambi yari iri ku nkombe, navuga ko ari amazi menshi nabonaga cyane, kuko nabonagamo abantu baroba, abantu harimo abantu mbega bari kuroba n'amato agendamo. Ndetse kuri iyo nkambi ikindi nahibuka, hacagamo umuhanda wa kaburimbo, ariko hepfo hari amazi, umuhanda urimo hagati, inkambi iri haruguru, kuko nabonaga imodoka zitambuka. Nicyo nakibuka kuri iyo nkambi. Ubwo ngubwo twarakomeje nyine, nyuma yaho yo gutandukana n'uwo muntu wari umpetwaye ku rutugu, nta makuru yandi nzi, sinzi ngo nabagahute, nongeye kwisanga ndi mu muraru Ferina mu kigo cya Croix Rouge cyari kiri hari Rwanteru muri Kirehe. Ubwo ngubwo muri aho ngaho muri Kirehe niho twari turi, hari ikigo cya Croix Rouge. Noneho muri icyo kigo cya Croix Rouge niho hari abana ngo bazanaga bakuye Tanzania bakabazana muri icyo kigo. Ubwo umubyeyi nabonagamo ababyeyi benshi baza bakadutenga ku murongo, nyine umubyeyi agasimbukira umwana wamubonye akamujyana. Ubwo ngubwo byaje kubaho ngaho, njyewe naje guhita mfatwa n'undi muryango w'i Rusizi uvuga yuko kondo wabo, ari naho nakuye aya mazina Uwimana Chantal. Yari amazina y'umwana wabo ngo bari barabuze, nawo wabanaga na nyirakuru barahunganye. Ubwo rero njyewe barambazaga ati ese witwa nde, nkababwira yuko nitwa Kubwimana, ko nabanaga na nyogokuru. Ubwo ngubwo umuryango wanyifashe, nabo babwiye abayobozi yuko umwana bari gushaka yabanaga na nyirakuru. Ubwo ngubwo bavuga yuko hari akamenyetso yari afite mu jisho mw'imbere k'agakara. Ubwo rero ako kantu k'agakara uko nagendaga nkura kagendaga kava mu jisho gashiramo, n'ubu ngubu ntako mfite. Ubwo ngubwo bo bagendeye kuri icyo kimenyetso yuko nyine navuga ko mbana na nyogokuru, baravuga ati uyu mwana ni uwacu. Ubwo nuko banjyanye, nkihagera byaratinze, ubwo ngubwo uwabaraza atahukanye na nyirakuru. Amaze gutahukana na nyirakuru, nyine nkabaho mu buzima bwo bugoye bwo gutotezwa. Naba nagiye ku ishuri, icyo gihe twigaga tuguma tujya kurya saa sita tugasubirayo. Saa sita nkumva sinshaka gusubira muri urwo rugo, nkumva twanataha saa kumi n'imwe, nkumva njyewe sinshaka gutaha, nkumva nakigumira ku ishuri. Igihe cyarageze, abaturage bikabababaza. Igihe kigeze, ubwo ngubwo barangiye kubona, mbona imodoka ya Croix Rouge irongeye iraje iramfashe injyanye mu kigo cy'imfubyi cyari kiri muri uwo murenge cyitwa Rusayo. Igihe cyarageze, ubwo ngubwo ubwo nari mu wa gatandatu segondere, ariko ntarakora ikizami gisoza, nibwo ikigo bagifunze.
mu kugifunga badusanze ku ishuri abari babishinzwe bara nyine barambwira ati se baduhitishijemo turi benshi ariko njye barambaza ati se tugushakire marayika murinzi cyangwa ndababwira ati njyewe nta marayika murinzi nshaka impamvu nanze gusura mu muryango wa marayika murinzi ni uko mu muryango nari ndimo nahahuriye n'ibibazo ntotezwa nyine ibibazo bikomeye cyane ubwo mpitamo yuko ngomba kwibana noneho nabo barambwira ati kuva uhisemo uko kwibana nta kibazo nabwira ati nkabiswe ndi mukuru nzi icyiza n'ikibi nta kibazo nabo barambwira ati ni amahitamo yawe ubwo ngubwo rero banshakiye inzu bamaze kunshakira inzu baranyishyurira mu gihe bari kumenyereza hanze bamaze kunyishyurira buri kimwe cyose noneho ukwezi uko gushize bakampa amafaranga bampaye igihe cyagiye ndavuga ati ubu ntabwo najya ndya nicaye ngo abantu bazandihirire inzu nahise ngenda nshakamo umwanya mu isoko rya Kamembe ncuruza imyenda n'inkweto noneho mbona ntabwo biri kuvamo biri kwanga kubera ndakodesheje inzu imbamo nkodesheje mu isoko ari nuko ukwezi gushira ngatanga n'andi yandi agenda asabwa mbona ntibivamo ubwo nibwo uwiwanjye twa tutarabana mbwiye ati bibaye byiza washaka ahantu wakorera ukareba inzu ya botike kuko wayikoreramo uyibamo noneho izo depanse zindi zigasa nkaho zigabanutse ubwo narabikoze birampira nta kibazo nari nigeze ngera ngeza mu gihe cyo gutegura ubukwe ubu turabana twasezeranye byemewe n'amategeko ndi umumama ufite abana babiri nubwo mfite urugo umutware n'abana babiri mfite ibikomere igikomere mfite ni icyo kuba ndafite aho nkomoka ndafite abo mpamagara ba hafi icyo gikomere mbana nacyo niyo mpamvu naje hano ku ijwi ry'umubyeyi twihebye kugira ngo bamfashe ko nabonana n'umuryango wanjye ijwi ry'umubyeyi twihebye narimenye kuri radiyo Rwanda mu nkinamico yajyaga inyuraho ijwi ry'umubyeyi utihebye nakomeje kuyikurikira nsanga harimo abana duhuje ibibazo niko gushaka uburyo nabona nimero za telefone numva inkinamico irangiye barazitanze nanjye ndazifata ndabahamagara duhana gahunda y'uko twazabonana none Shanta wigeze kuvuga ko wibuka ko wabanaga na nyogokuru nanone ukibuka ko mama wawe yaje kugutora mu gahungana ni iki kikwemeza ko yari mama wawe ni iki washingiye yuko uwo muntu waje kugutora ari mama wawe impamvu nemeza yuko yari mama nabonaga baza kwa nyogokuru na papa ndetse nyine iryo zina nkumva nyogokuru avuga ngo Beata ariko sinzi niba ariwe yabaga ahamagara cyangwa ari undi gusa impamvu nemeza ko ari mama nta wundi muntu wabaga kwa nyogokuru ntabo ngabo nahabonaga babaga bahaje ikindi kandi mvuga ni uko mama wanjye impamvu nemeza ko ari mama wanjye nuko hari ahantu twageze akambwira ati njye kureba yuko ari papa baba bishe nk'uko nari nabivuze niyo mpamvu nemeza yuko uwo nguwo ari mama twari turi kumwe atari undi wundi wigeze kuvuga ko ufite ibimenyetso imyotso mu rubavu bigeze no mu mugongo nakubazaga niba nta bindi bimenyetso waba ufite umubyeyi washobora kumva akaba yakumenya murakoze
ibimenyetso naba mfite nkuko nari nigeze mbivuga ni ibyo kuva mu mugongo no mu mbavu kugeza ku ijosi imimotso kuva mfite imyotso mu rubavu kugeza ku ijosi nuko uko nagiye nkuragiye sibangana ariko icyo nacyo cyaba ikimenyetso ku mubyeyi wanjye abaye yanyumva ikindi kimenyetso mfite na akano ko ku kuguru kw'iburyo mfite gakurikira ino rinini ntabwo karambuka kuko nakuze mbona ariko kameze ntangiye kumenya kwitaho nkabona ntikarambuka ubwo rero byashoboka yuko byaba ari ibya mbere nyine hari mama yaba abizi urakoze mu gusoza nagiraga ngo nkubaze ese ni iki wifuza ku bantu bakurikiye iyi nkuru wifuza ko bagufasha wababwira icyo bifuza murakoze umuntu ndasaba umuntu wese wakumva iyi nkuru cyangwa akamenya undi mubyeyi wundi waba warabuze umwana yuko yamfasha akamwereka ubu buhamya bwanjye akabyumva nanjye nkabaho nishimye kuko kubaho nta muryango mfite nta munezero murakoze urakoze w'Imana Chantal kutugezaho ubuhamya bwawe mwakurikiye inkuru y'umwana w'Imana Chantal ushakisha umuryango we baburanye mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda muri 1994 yavuze ko yibuka ko amazina y'ababyeyi bamwise bamwitaga ku bw'Imana Uwimana Chantal akaba yayiswe n'umuryango wa Murezi Uwimana Chantal rero yibuka ko bari mu rugo mu gihe cya nimugoroba hakaza abantu bagakomanga nyirakuru agasohoka ko yabanaga na nyirakuru Uwimana Chantal akamushyira inyuma y'urugi ageze hanze rero yumvaga abantu bamukubita basaba imbabazi bamukubita ibyakurikiyeho ntabyo yamenye niba baramwishe birashoboka ntabwo ibyakurikiyeho yaje kubimenya nanone rero yatubwiye ko yibuka ko haje mama we witwa Beata akeka ko ari mama we ntabwo abihamya neza kuko yajyaga hamubona kenshi azanye n'umugabo ari we akeka ko nawe yaba ari papa niwe waje kuba mutora rero barahunga bahunga berekeza ahantu baho bambuka umugezi bahasanze umugabo arabambutsa nk'uko yambutsaga n'abandi bose noneho bajya kuba mu nkambi yarimo abantu benshi kandi nkambi yari hafi y'amazi kuko iyo nkambi yari ayo mazi yabonaga banyuramo baroberamo banyuramo n'ubwato umva ko yari amazi magari nanone yibuka ko amasasu yaje kuvugira muri iyo nkambi bagatandukana noneho mama we akaza guhura n'umusore akamusaba kumutwaza Uwimana Chantal baherukana ubwo ngubwo rero umusore yatwaye Uwimana Chantal ku rutugu nyuma ntabwo azi ukuntu batandukanye aho mama we yasigaye ntahazi n'uwo musore ubwo batandukanye nawe ntabwo azi uburyo batandukanye nyuma rero yaje kubibona mu kigo cya Croix Rouge i Kirehe ari naho yabaye noneho akaza kuza umuryango umwiyitirira uvuga ko bari bafite umwana warerwaga na nyirakuru umwana witwa Uwimana Chantal akaba ari nayo mpamvu bahise bamwita amazina Uwimana Chantal mu kumujyana rero uwo muryango wari w'i Rusizi barabanye ariko nyuma y'igihe gito umwana wabo w'Imana Chantal aza gutahukana na nyirakuru bakimara kubona umwana wabo rero w'amaraso uyu nguyu w'Imana Chantal ariwe ku bw'Imana wari warakuwe mu kigo cy'imfubyi bahise bamutoteza nyine
bamurera nabi kugera aho Croix Rouge igaruka ikaza kumutora muri uwo muryango. Croix Rouge imukora muri uwo muryango yamujyanye mu kigo cy'imfubyi cya Rusayo. Arakomeza yiga amashuri abanza arayarangiza, yiga secondaire arayirangiza. Igihe kiragera rero cyo gufunga ibigo, bamuhitishamo kuba bamusubiza mu muryango cyangwa kuba yakwibana. Ahitamo ko yakwibana kuko yaramaze kubona ko kuba mu muryango nta mahoro yahagiriye. Urwo ni rwo rugendo rwa Chantal. Nyuma yaho rero yahisemo kujya hanze, aracuruza biranga, arahindura biremera, ari naho yaje gukundana n'umusore, bakamenyana bagakundana, banyura mu buyobozi mu buryo bwemewe n'amategeko. Ubu ngubu ni umumama wubatse, afite abana babiri. Ubwo rero uwamenya amakuru ya Chantal, ariko nsubiye inyuma, ibimenyetso yatubwiye nabyo ni ingenzi. Yatubwiye ko afite imyotsi myinshi mu rubavu no mu mugongo ku buryo imyotsi igera mu irugu, ko yayokejwe yarwariye mu nkambi. Ubwo nk'umubyeyi waba yibuka umwana we warwaye witwa Kubwimana bakamwotsa iyo myotso, nawe yakwigaragaza. Atubwira ikindi kimenyetso. Ikindi kimenyetso cya kabiri, ino rya afite ino rikurikira ino rinini, ni ino ryarahinaye, ntabwo rirambuka neza, yamenye ubwenge asanga ariko rimeze, nawe akeka ko ashobora kuba ariko yavutse. Turasaba rero uwo ari we wese wakurikiye iyi nkuru, uwamenye umwana Kubwimana ufite mama we witwa Beata bahunze berekeza Tanzania, nk'uko yamenye amakuru nyuma nyine ko bari baturutse mu nkambi ya Tanzania, yahamagara umuryango Ijwi ry'Umubyeyi Utihebye kugira ngo dushobore gushakisha umuryango w'uyu mwana. Yakoresha nimero murebe imbere yanyu 0783 83 27 47 kandi yabagize neza. Murakoze. Yego, birashoboka. Kongera kubona abo twaburanye nabo, birashoboka. Hari abana baburanye n'imiryango yabo ndetse n'ababyeyi babura abana babo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ese iyi miryango yakongera igahura? Cri du cœur d'une mère qui espère ni umuryango utegamiye kuri Leta, urabafasha mu kongera guhuza imiryango yatatanye. Nimudufashe kubashaka.